Imyenda yanjye barayijyanye ibyangombwa by'inzu noneho n'inkweto zanjye gusa none umugore ndamubwira ngo kiyambwira ngo nkurakaye kazi ndabigenza ne none ubu byose barabitwaye ngewe ntabwo byemera we noneho baranyitwara inzu yanjye gusa noneho turabahehe Ako busu umugabo wabitwaye ko yirwa mbesha amabwiye mukaza. Yesu. Ako samana w'umugabo wabitwara koko. Mbesha ngafite akazi na wo umugore agiye kugura. Natsindiye inzu. Wababaye se kutinya kwinjira mu rugo rwawe. Ari we wabitwaye. Wababaye. Yagari wewe. Uje no mbyanjye. Ako semana. Kwajuka njye ndaga kunesha umugabo. Ako sibyo byo byo. Yakuje no mbyanjye. Yo baba. Umugoko wa. Icano yacu icaho ibintu bitandukanye ndetse ho tugenda dushyiraho amakuru y'ibyamamare video zijyanye n'ikoranabuhanga ubwo wakiga computer wakiga telefoni uburyo bahakinga uburyo bakora amafaranga ku mbuga nkoranyambaga
wigo ahembwa na YouTube, Facebook, Twitter, TikTok na Instagram ndisindi zose. Ibyo byose tubigufashamo kugira ngo uhembwe nabyo. Si ibyo byonyine rero tugufasha no kugira ngo ugire uburyo umenya ibintu bijyanye n'imbuga nkoranyambaga uburyo bikora. Ibyo byose mugiye muri video twabakuye mwabibona. Kandi noneho naga ari koranabuhanga gusa ricaho ahubwo tubacishije zona filimi nyarwanda zica kuri icano yacu niho muzaza muzasanga. Hari izo twagiye tushyiraho, hari zimo zirasohoka zose ndagira ngo mugende muzirebe. Hari na komedi tugenda dushyiraho zose ndagira ngo mugende muzirebe. Kandi dukeneye ibitekerezo byanyu kugira ngo murebe ahantu twaba twadashyizemo amakosa, mutukosore, mutubwire ngo muhinduremo iki ngiki, mushyiremo iki. Byose dukeneye ibitekerezo byanyu rero. Ndagushimiye cyane rero wakoze subscribe ugakora no kunzogera kugira ngo ujye ubona ibiganiro byacu tukimara kubishyiraho cyangwa video zacu tukimara kuzishyiraho. Rero ufite ikibazo cyangwa igitekerezo watwandikira kuri WhatsApp yacu, nimero yacu ni iyo ngiyo, uyajya muri description urahita uyibonamo. Ikindi kibazo waba ufite watwandikira muri comment y'iyi video. Maze rero reka tuzasubira utaha, ndabakunda cyane. Nitwa Mr. David, iyi ni Technology TV Official, naho utaha. Ciao, ciao.